Yes, reka tukwezi kaze kuri turatsinze wowe tubana umunsi ku munsi mumaze kubimenyera ko hano haba ari show umunsi ku munsi biganira by'ubwenge muri comment unyandikira ukambwira uti uzadukorere kuri iki ngiragabo benshi mumaze kubimenyera mwe ko subscribe tubana umunsi ku munsi mumaze kubimenya none ushobora kwibaza ngo turatsinze utuzaniye iki nawe ukireba ku ishusho ushobora gutabibwa n'icyo nkuzaniye ahubwo wowe tega amatwi wumve byinshi utigeze umenya kuri aya mashusho yasohotse ku itariki 5 n'esheshatu z'ukwezi kwa kane ariko kubera ko twari tumaze kwinjira mu bihe byo kwibuka abacu bazize jenoside mu mwaka w'igihumbi 1994 jenoside yakorewe abatutsi nago byakomeje kwamamara ko twinjiye muri ibyo bihe turi muri gahunda zo kwibuka ndetse no kunamira inzirakarengane zaje jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 aya mashusho yabaye ameze nk'ahagaritswe ariko sahizi arongeye yagarutse imbere y'amaso y'abantu bigarutse mu matwi y'abantu niyo mpamvu nanjye nongeye kubikomozaho kugira ngo wumve byinshi utigeze umenya. Ni Bruce Melody wakomeje kuvugwa yuko ngo kuba yirengagiza korabo ishobora kumuzamura we na Diamond ariko buriya ngo inkono ihira igihe kandi Bruce ibyo abakora n'ababizi ngira ngo abantu bakurikirana umuziki mumaze kubona ukuntu Bruce Melody agenda akora akazi hirya no hino. Ni nyuma yuko uwitwa Diamond amaze gukora abahanzi babiri mu Rwanda uyu akabaye uwa gatatu ngira ngo murabizi cyagize ko no bita Mico the Best indirimbo nayo yaje kuba hit haza kuvuga mu byasagasaga ukuntu nyuma yaho gatoya yaje gukora indirimbo no witwa The Ben indirimbo bise Why njyango manayizi yaje ugoyinga vaire bagahit ngikiyo yo murayizi nyuma yaho gato biza kuvuga yuko ngo be na The Ben bongeye ko indirimbo ya kabiri ariko nagiraje hanze ariko The Ben yavuze ko anytime yasohoka iyo nayo turayitegereje. Hanyuma uwitwa Bruce Melody bakomeza kumubwira ati nyamara dore wihirinze kuri ba Harmonize dore ko bakora indirimbo ebyiri yambe bitaga Total Crazy indi bita Zanzibar ariko nigire ahigera nkuko twabikekaga. Nyuma gatoya Bruce Melody yakomeje kwihiringa muri Tanzania bakorana n'abandi bahanzi benshi ariko nago bigeze bitanga umusaruro nkuko tubikeka ariko kuri iyi nshuro biragaragara yuko noneho Bruce Melody cyo twamushinzaga umunsi ku munsi ko badakorana na Diamond noneho agishyizeho umucyo aradikiririnze rwose avuga ati ibyo mwansabye kuva kera reka mbikore hanyuma namwe munyereke ko bamunshyigikiye cyangwa se muwamunyeshya. Ese nicyo gihe cyo kugira ngo Bruce Melody azamuke yerekane yuko ari umuhanzi muri East Africa ugomba ndetse no muri Africa ugomba guhangwa amaso nkuko agenda bigaragaza umunsi ku munsi. Ngira ngo dusubiye nyuma gato indirimbo igeze kumuzamura imugira ikimenya bose indirimbo yakoranye na Shaggy When She's Around yari remix ya Funga Macho iyo ndirimbo nayo yaje kumugaragaza nk'umuhanzi udasanzwe. Aha ngira ngo ku mashusho nawe magenda wirebera barimo recordinga ariyo manager wa Bruce Melody ubona wundi ni Coach Gael wa nyiri 155 AM ndetse akabana nyiri Kigali Universe murabona uwo bita Kivumbi King esho kwibatse Kivumbi King nawe indirimbo afitemo uruhare cyangwa ntago afitemo. Wewe ko subscribe cyangwa nawe utarayikora wowe utarayikora kora subscribe ubundi nze nkuvire imuzi ni muzingo. Nyuma gato ngira ngo muziko uwitwaga Mike Kayiho ari wakunda kwandikira Bruce Melody nyuma sizi kuntu byaje kugera nyine murabizi namwe n'abantu bavukana bagiraho bakagiraho bakasanga bagabanyaho umubano mu kuntu cyangwa se n'umuvuduko. Uwitwa Mike Kayihura nabwo yakomeje kwandikira Bruce ngira ngo za Katerina murazizi ariko ubu ngubu bifashije bita Kivumbi King bishobora kuba nuko bashobora nawe kuyisohora arimo ariko ibigaragara nuko ari Bruce Melody ndetse na Diamond. Iyo ndirimbo tuyitegese muri comment urumva indirimbo yakwitwa ngikireka turebe nkuko nshobora kuba yakwitwa ababasha kuba
bamenya uko yitwa. Mwaturabura muri comment mukatubwira ese urumva indirimbo yakwitwa gute cyangwa se izina ryayo. Twandikiye muri comment utubwira ati ndumva yakwitwa gukina gutya, ese izaba hit cyangwa se izaflopinga nkuko twabonye izo yakoranye n'aba Harmonize zigera aho twifuza. Niyo yakoranye na Jobo y'umunya Nigeria nayo itigeze irenga imbibi za East Africa nkuko mubireba hirya no hino ku ma platform acuruza umuziki. Iyi ni indirimbo twitezeho byinshi kandi tubona ko ishobora kuzagira ikikorera Bruce Melody ndetse na Diamond. Kivumbi King ngira ngo muramuzi kwikaramu rwose bari hejuru cyane mu kwandika indirimbo. Kivumbi King rwose n'umupeti rwose kabisa ufite imana yo kwandika. Yes, ngaye ngukorera ibya Bruce Melody. Ubutaha tuzabakora nano tubabwira ukuntu aho bigeze n'igihe bivugwa yuko izaba yasohokeye. Turimo tureba kurikirana. Wowe icyo usabwa ni ukora subscribe kuri iyi channel yanyu ni Turatsinze wawe, ubundi tukazaza tubishyira ku mugaragaro. Yes, my name is Turatsinze, reka tugaruke.